Urakaza neza mu rubanza. Ndumva nishimye mu mutima wanjye. Uburyo ntabona uko mbivuga n'uburyo ntabona uko mbisobanura. Nanjye ngezane nyererewe ariko ntago rwose pe. Mu bantu bagerageza kubahiriza gahunda ndimo ariko namwe murabizi ko uyu mubumba ari da. Ibyo nta kibazo. Vuga amazina yawe dutangire urubanza. Nitwa Niyo Theogene, ndi umugabo, mfite madamu n'abana batatu, umukobwa umwe n'abahungu babiri, kandi n'abana beza basanasa. Ibyo bindi ni ndubikubajije? Nakubajije amazina gusa. Wabigira utya se? Ndagira ngo unyumve neza. Hano nta rwenya rukenewe. Ikindi kandi ugerageze kugaragaza discipline usubize ibyo ubajijwe. Nuye mu gasicyata, nuye mu gasicyata. Dushimiye Imana itwemereye ko tugera aha. Ariko wa mugabo we ntabwo wumva. Uzi uko byakuviramo ko utajya mu ijuru. Hazajyamo aba yahamagaye kandi yatoranyije, kandi subiramo. Iri juru rizajyamo aba yahamagaye kandi yagize gute yatoranyije. Iri juru nta musaviri uzarijyamo. None wowe urumva uri muri abo batoranyijwe? Ngo dushobozwa byose na Kristo duha iki imbaraga. Niba koko nta byaha ufite birumvikana cyane uraza. Nta mikino y'icyaha, nta n'ubushuti dufitanye na Satani, nta n'ubwumvikane, nta n'imishyikirano izigera ibaho. Niba ari byo koko Imana iguha umugisha. Ariko ubundi ubusobanuro bw'ijambo umugisha ni ubuhe? Uhereza umuntu agahumbi ngo Imana iguhe umugisha. Wasuhuza umuntu ngo Imana iguhe umugisha. Wamukubita ikidenji gake kirindazi ngo Imana iguhe umugisha. Iri jambo ryitwa umugisha ubusobanuro. Mu iteraniro batwakira ngo Imana iguhe umugisha. Ubusobanuro bw'iri jambo umugisha ni umugisha. N'ibyiza byose biva ku Mana. Ibatiza idakeneye amazi ikumpera izina rishya. Umugisha mwanyifurije nanjye nkubatiyeho. Urubanza ruratangiye. Mu bantu bababaye ndimo. Inzara yaratwishe, turwaje umwana wa kabiri, madamu atwite inda y'umwana wa gatatu. Ceceka, nta buhamya bwawe nagusabye. Ndi umwe mu bapasiteri batagira ubugugu bw'ubuhamya. Nta bugugu bw'ubuhamya ngira. Guhamya aho Yesu yankuye ubwabyo nanjye numva hari aho mva, hari n'aho ngera. Gusa naceceka bikemera se? Niyo naceceka simvuge. Umuntu nzi kera narumye ngenda ukagira ngo ndaza imbere n'inyuma utahamenya, none nkaba mpagaze. Haleluya. Icyanya mbere ushinzwa ni uko utigeze wigisha abantu by'umunsi w'imperuka kandi wari ubizi. Reka ndi umugabo wo kubihamya. Ndabona watsimbaraye. Reka turebe ibimenyetso. Mvuge ngo tuzagerayo turushye. Ariko ubwo nihe? Imana ibahe umugisha. Kandi ndamye neza muri itanu nawe ufite gahunda yo kugikuzima. Use hari uhari? Twese gahunda ni hehe? Iryo juru rero abaririmbyi bavuye hano baririmba, iryo juru abakuru b'itorero twahagaze imbere abapasiteri tubabwira, iryo juru batubwiye mu nyigisho z'abana ku cyumweru, naje kubabwira ngo tuzarigeramo turushye. Rero nyuma yo gukomera n'umuhate wanyu mukorera Imana ntago ari ubusa. Soze mbabwira ngo Imana yacu irazirikana. Imana yazirikanye ko nayubashye mu murimo wayo igihe kigeze iranyamura. Iranyunamura nanjye mba umuntu nk'abandi. Nkurikije ibimenyetso mbonye, icyaha ntabwo kiguhamya. Nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Gusa nubwo bimeze bityo, abo wabwirije bose ntabwo bakijijwe. Ubu dufite ababingwa bo mu nzu y'Imana. Buri umwe ati nta muntu w'Imana witwara byakubwira ati fasha hasi. Fite uko mbana n'Imana wabigira utya se? Cyakora mu bigaragara
wagerageje guhangana n'ibigeragezo. Uzi guturana n'umuturanyi urahura amakara atandatu kandi akareba irini. Abesi dukizwa baje batubwira ko kwa Yesu binagana tuhageze turabibura nibihari biri ku. None nyuma y'ibyo byose niteguye kujya mu ijuru. Ibintu birindwi binezeza bigatuma nkumbura ijuru nzabivuga ubuta, ariko kimwe muri byo nuko nzabona Imana maso ku maso. Nzayibona na uzanyingiriza. Nitugera tuzagira gute? Ugiye mu ijuru wajya ufatanya n'abamarayika kuririmba. Kuririmba byaranyihishe, nta kindi nzira, nanyweye ryinshi, ijwi riragenda, ariko nta kibazo, nanjye nzakora ibyo nshoboye. Nabo bajye babyina. Icyo nari nagisimbutse, unyweye n'itabi. Nkiri umwana navugaga nk'abana, nibwira nk'abana, ngatekereza nk'abana, ngariko maze gukura ufite ibyo nagaye kandi nitaga ko bifitiye umumaro. Ariko umubwiriza yaranditse aravuga ngo iby'isi byose ni ubusa. Ni byiza rwose, nkurikije ibimenyetso nta cyatuma utajya mu ijuru, ariko mu isi hari abantu benshi bakeneye gukizwa. Ubwo rero tugiye kugusubiza. Oya, turagusubizayo. Genda ukomeze umurimo w'Imana. Mu mazi. Ariko umubiri ukuntu yinjiye mwaga amazi azi koga. Uwo muntu ntabwo ari umutekinisiye kuri kano gakino. Kabaye. Bigiye akanyumbi ofisho. Binyereka ibyo bihano. Urumva ari iki gisekeje? Cyakora njyewe nkunda abagore kandi nta kindi mbukundira. Nira gahunda iri hagati y'amaguru yabo nta kindi. Paul yaravuze ngo ibintu byose turabyemerewe, ngo ariko byose ko bitugira umumaro. Icyo si ikibazo cyawe, ubwo ni uburwayi. Rwandisi wa doctor. Cheetah Magic. Nyigisha k'umuntu nyagasani, mu bumuntu mu mutima. Ninde ugusabye kuririmba? Igihe kirageze ngo sindwane n'umutima wanjye mvugishe ukuri kumvemo. Sani, ni gute watinye ko nshije bira bya byose? Ibyo byose ngo ushinjije ngewe. Ehe. Ntabwo nabirose. Ubu niyo nahita nsezera ibi people byo ku isi, I don't give a fuck.